Kwari ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Haleluya! Abigishwa ba Yesu baramwegera, baramubaza ngo: "Dukeneye gusobanukirwa, tubwire." Kandi koko abantu niko bameze. Iyo uri mu gihe cy'ibibazo, abantu bose, abo mwabanye, abo mwasenganye, abo mwaririmbanye, abo wahanuriye, abo wabwirije, abo wabatije, abo wahaye igaburo, bakwigiraho uburimiro. Ni uko abantu bameze. Niba bikubaho, niba biri kukubaho, nshuti yanjye, reka ngo ukomeze nkubwire ngo ihangane, komera. Bizaga ari igihano, ahubwo ibyabaye, ibiri kukubaho, ibyo uri kunyuramo. Reka mbabwire, hari igihe Imana idutereka ahantu kugira ngo tubere abandi isomo, tubere abandi abantu batwigireho. Ugasanga umuntu yarwaye uburwayi bwo mu mutwe, ni umusazi, mu muhanda yambaye ubusa. Imana ntabwo imwanga, ahubwo ni mwarimu, ni mwarimu wawe. Kubera iki ngewe ntasaze? Wakagombye kujya wibaza ngo kubera iki atari nge byabayeho? Reka nkomeze abantu bari guca mu bigeragezo, mbabwira ngo ntimugire ubwoba, muri igishoro cy'Imana, kandi ntabwo Imana yagutakaza, ntabwo byakunda. Izakurindira muri izo ntambara, izakurindira muri ibyo bibazo, izakurindira muri ayo magorwa, izakurindira muri ayo makuba, izakurindira muri ibyo urimo unyuramo kugeza igihe izagutabarira. Kandi umugambi wayo ni uwo kugutabara, ni uwo kukunezeza, ni uwo guhindura amateka yawe. Nyuma y'urwo rugamba uri kunyuramo, nyuma y'izi ntambara ziri mu rugo rwawe, nyuma y'aya makuba ari iwawe, nyuma y'ubu bushomeri, nyuma y'ibi bigeragezo, uri tobakondo akamusiga ku maso, aramubwira ngo: "Genda ujye i Serowamu wiyuhagire." Iyo igihe cy'Imana cyageze, inshuti zanjye, ntabwo ugomba umuntu ukurandata, igitangaza kiraturika. Reka mbabaze, muze kutwandikira muri commentaire, mutubwire ninde muntu warandase uyu muntu ko yagiye yari impumyi? Ninde muntu wamurandase ko Bibiri itamuvuga, ko Bibiri ivuga ko yagiye kuri Serowamu? Ninde muntu wamujyanye? Yahabwiwe n'iki? Tuzi umutima, wihagarika umutima, wivuga ngo biracitse. Igihe cy'Imana nikigera uzajya mu kazi, bazaguhamagara. Igihe cy'Imana nikigera, abataraza atangira kubabona, kubamenya, abo batahuraga batangira guhura nabo. Ngo aragaruka, tugiye gusenga, ngo agaruke hari abantu bari bamuzi, bari basanzwe bamuzi mu bibazo, bari basanzwe bamuzi mu ntambara, bari basanzwe bamuzi ari umusinzi, bari basanzwe bamuzi arara ku muhanda ateze, bari basanzwe bamuzi yarabyariye iwabo, bari basanzwe bamuzi atarakaraba, atari yahura na Yesu. Ngo bamubonye yagiye gusenga, yakijijwe, batangira kubaza ngo: "Uyu si we wari impumyi? Uyu si we wari indaya? Uyu si we wamenaga amazu y'abandi?" Mbwire, Imana igiye gukora ibitangaza kuri wowe, abantu babaze ngo byagenze bite? De lashedo benefore gayi, ndafashijwe. Imana igiye gukora ibitangaza, Imana igiye kubahora ubuzima bwawe, Imana igiye kugukura aho bakuzirikiye, Imana igiye kugukura mu ntambara umazemo imyaka, Imana igiye gusobanura ibyawe bidasobanutse, Imana igiye kuguterura muri ubwo buzima. Matisi yawe igiye kuba nzima, ugiye gutwita, bazabaza ngo byagenze bite? Merere yacu buriya. Twiga, niga théologie, icyo kintu twarakibajije. Twari dufite umwarimu, umuteacher w'umuzungu, atubwira ko bo iwabo kunywa inzoga atari icyaha. Aduha ingero zigera nko muri eshatu. Atubwira ko iwabo hakonja, icyo ni kimwe. Kabiri, aratubwira ngo muri doctrine z'itorero ryabo bo bemera kunywa inzoga. Ntabwo. Twongeye kubasuhuza, abakunzi b'Umuremyi TV. Imana ibahe umugisha, turabishimiye. Twari tumaze iminsi tutabonana, tudahura, tudasuhuzanya. Muri uyu mwanya rero, muri iki gitondo, twongeye kubasuhuza. Imana ibarinde kandi bakomeze mwebwe mwese mudukurikira ku Muremyi TV, kandi turabakunda cyane, abo mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba mwese, n'abatuye mu mujyi wa Kigali turabasuhuza. Imana ibarinde kandi bakomeze. Kandi ni ukuri, namwe mwese mufite ibibazo, abarwayi, turabahumuriza. Imana irahari yo kubakiza, kuko niyo iturengera ibihe byose. Turabakunda rero mwebwe mwese, namwe abari muri diaspora, mu bihugu byo hanze, Abanyarwanda batuyeyo, turabakunda. Imana ijye ibarindirayo kandi ijye ibakomerezayo kugira ngo mukorere Imana by'ukuri, kuko Imana nibyo idushakayo. Muri uyu mwanya rero n'ubundi tugiye kumva ijambo ry'Imana. Turi kumwe n'umukozi w'Imana, Imana noneho yasize amavuta bya nyabyo, pasiteri bya nyabyo rwose, yahaye umugisha, yahaye umurimo w'Imana kugira ngo ayikorere, kandi nibyo by'ukuri cyane rwose kugira ngo tuyikorere, kuko nibyo bikwiriye muri iyi minsi. Ngaho rero turabashuhuje, mudukurikire mukanda subscribe kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu mu gihe twabisohoye, kuko uyu ni umurimo wacu dukora kugira ngo twebwe twese tubashe guca mu nzira y'ukuri Imana ishaka. Reka tumusuhuze, tumwakire kuri izi kamera z'Umuremyi TV. Yesu nashimwe, mukozi w'Imana. Yesu ahimbazwe cyane. Mumeze mute? Turi aho, turashima Imana. Turakwakiriye rero ku Muremyi TV, ndumva aribwo bwa mbere nkwakiriye. Murakoze cyane, nibwo bwa mbere ariko si bwo bwa nyuma. Nitwa Reverend Pasiteri Uciye Imihigo Xavier. Ndi inshuti y'aba, se ndavuga ngo ikira, ndi inshuti y'abantu benshi. Abantu benshi banzi batarambona. Ubwo nyine ndabwira abambonye bwa mbere, isura yanjye ni iyi ngiyi, kuko ngira ivugabutumwa ahantu hatandukanye, cyane cyane kuri radiyo Umucyo ku wa gatanu saa 10 z'umugoroba, ku cyumweru saa 12 za mu gitondo. Hariya rero iyo duhari turi kuhabwiriza ho, abantu ntabwo baba batureba nk'uko. Ni Umurage w'Abera ariko mukorera? Yes, ni Umurage w'Abera. No kuri YouTube channel yacu yitwa Umurage w'Abera TV nyine. Ya, murakoze. Cyane rwose. Murabyumva rero, ni umukozi w'Imana twazanye kandi uvuga iby'Imana, uvuga ijambo ry'Imana by'ukuri. Ngaho rero nimudukurikire n'ubundi. Ariko wenda tutari twakomeza, nka pasiteri, njye ntabwo nahura na pasiteri ngo mbure icyo umuntu amubaza. Abapasiteri bagira nuza amabanga menshi cyane, ariko si amabanga yo kutavuga, kuko hari byinshi cyane abantu bakunda kwibaza, n'abadukurikira hari ibyo bashobora kuba bakwibaza. Yego. Nakubaza pasita, kunywa inzoga ni icyaha ubundi? Kunywa inzoga, ntago ndi buze, uko ikintu cyose watwaye nabi, tureke n'inzoga, bikubera icyaha. Ariko mu myizerere y'abakirisito, kunywa inzoga ni icyaha. Kunywa inzoga ni icyaha? Yego. Aha. None se bavuga ko kunywa inzoga atari icyaha, buriya tuvuge wenda Abakatolike barayinywa, sibyo? Yego. N'Abaporoso barayinywa. Sinzi wenda n'andi madini barazinywa. Biterwa n'iki? Kuki bamwe bavuga ko ari icyaha, abandi ntibavuge ko ari Nigeze icyaha? mvuga aka kantu, ndababwira ngo abakozi b'Imana cyane ni nako Bibiliya ivuga, dufite ibyago byinshi. Tuzatwikwa mu muriro uruta uw'abandi, kubera ko tuzi ukuri kwinshi, ariko tutavuga kubera impamvu. Ubwo bivuze ko abazi byinshi bazabazwa byinshi. Abazi byinshi bazabazwa byinshi. Ariko Bibiliya iravuga ngo vino ni umukobanyi, inzoga zirakubaganisha, ushukwa nazo ntagira ubwenge. Nimureke banywe urwo rushungandushyi. Hari ahantu abantu tujya twibeshya, bakavuga ngo Yesu yatubuye yahinduye amazi divayi kuba divayi, ariko ntabwo bivuga inzoga. Ntabwo Bibiliya ivuga ko ibyo bintu byari bisembuye. Ikikubwira ko ari n'icyaha, uzatwara imodoka hano mu muhanda hano iwacu. Iyo bitaba icyaha, ntabwo polisi yakabigufatiye. None se buriya ntitwavuga ko inzoga atari icyaha, ahubwo ikibigukoresha wayinyweye akaba aricyo cyaha? Ikigukoresha. None icyo kijya kugukoresha ibyo se, ukinywera iki kandi ubizi ko kiri bugukoresha ibintu bibi? Ariko ushobora kunywa gakeya ukitangira. Oya. Inzoga ni icyaha. Twe mu myemerere yacu, buriya twiga, niga théologie, icyo kintu twarakibajije. Twari dufite umwarimu, umuteacher w'umuzungu, atubwira ko bo iwabo kunywa inzoga atari icyaha. Aduha ingero zigera nko muri eshatu. Atubwira ko iwabo hakonja, icyo ni kimwe. Kabiri, aratubwira ngo muri doctrine z'itorero ryabo, bo bemera kunywa inzoga. Ntabwo baba bakoze icyaha ubwo iyo bayinyweye. Yatubwiye ko bo ubwabo baba badakoze icyaha. Aratubwira ati: "Ariko mwebwe nimuzinywa, kubera ko doctrine y'itorero ryanyu, imyemerere yawe itabikwemerera, uzaba ukoze icyaha." Yego. Imana ishimwe. Rero urumva ko ubwo doctrine niyo igira icyaha ikintu. Niyo igira icyaha ikintu, kuko ntabwo wigeze wumva bene wacu b'abatampera batemera ko abantu barya amafi, batemera ko abantu barya inyama, batemera ikawa. Byigeze bibaho barazirandura. Bya bintu wamaze kubyemera, nyuma ukabirengaho kubera ko wabyemeye, byakubereye icyaha. Kubera icyaha. Yego. Murakoze cyane. Rero ikindi cyo nzakibabaza ubutaha ku byerekeranye n'icya cumi. Nimpo uwo mwanya, ndumva n'abantu badukurikiye bakeneye kumenya ati: ese iyo urebye hari abantu baba bafite ubwoba bw'icya cumi kuko ngo ntabwo bazajya mu ijuru? Ese navuga ngo ubutaha ndagira ngo nzakubaze topic ivuga ngo abazajya mu ijuru ni bande? Ni abantu, tubirangirize rimwe, ni abantu bihannye ibyaha. Abataratanze icya cumi n'amaturo ubwo ngubwo? Icya cumi n'amaturo ni imirimo myiza iduhesha umugisha. Bibiliya iravuga ngo muzane icya cumi n'amaturo bishyitse, mubishyire mu nzu yanjye, inzu yanjye ibemo ibyo kurya n'ibyo kunywa, murebe ko ntabagomorera umugisha. Umuntu ashobora kuba umukirisito akaza ariko adafite umugisha. Gutanga icya cumi rero bitesha umugisha, ariko ntibizakubuza kujya mu ijuru. Icyo abantu bacyumve neza, kuko nitujya mu ijuru tuzagira imirimo iduherekeza. Iyo ni imirimo dukora tukiri mu isi. Tukiri mu isi, idukingurira imiryango, uretse ko ni itegeko kugitanga ahubwo kuri buri muntu wese ko. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kwizera kutagira imirimo wagupfuye kurapfuye. Aho nituganira tuzabisobanura ko abantu umuntu ajya afata 10% akavuga ngo azagifashisha abakene, ariko ituro ry'abakene riba ukwaryo n'10% kiba ukwacyo. Jyewe ndagitanga mu ruhande rwanjye. Mu kanya abo twahoze tuganira nari ndi kubabwira, ngira umushumba. Iyo Imana yampaye umugisha, nanjye ntangayo 10%. Nge intego yanjye ni ukuvuga ngo ni ugutanga ijambo ry'Imana, abantu bagakizwa. Nk'uko wowe ushobora kuba uri mu rusengero, ukabwiriza abantu bagakizwa mu rusengero. Urakoze cyane. Sawa, urakoze cyane. Rero reka tukwakire mu izina rya Yesu Kristo, utangira dusengera Imana, n'ubundi dukomeze na gahunda zacu. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Dusaba abantu baze dusangire ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ubuzima, kandi hanyuma barisangize na bagenzi babo. Ni ukuri. Turagushimiye Mana ku bw'uyu mwanya mwiza uduhaye, umwanya w'igiciro, umwanya wo kugukorera. Reka abantu bose bazadukurikira cyangwa se abatwumva uyu munsi, iri jambo rigiye gusohoka rizarema ibitangaza, rizahindura ibintu byinshi muri bo. Urakoze kubitwemereye ngo mfasha nanjye wicaye hano, ubwenge bw'Imana, ubwenge bwo kubwiriza buboneke kuri nge, kugira ngo iki kiganiro ntigitace mu matwi y'abantu ngo gihunguke mu yandi, ahubwo gitange umusaruro mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Turaza gusoma ijambo ry'Imana umwanya utari munini cyane. Ndabemerera ko nzagaruka, ndahari. Turasoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice 9. Mu nkundire duse n'abasoma imirongo myinshi, ko ndaza kuvuga umwanya muto. Duhere ku murongo waho wa mbere, basi tuze kugeza hepfo ku 8. Muri Yohana ibice 9, umurongo wa mbere kugeza ku 8. Umutwe w'amagambo uravuga ngo: "Yesu akiza uwavutse ari impumyi." Akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi. Abigishwa baramubaza bati: "Mwigisha, ninde wakoze icyaha, n'uyu cyangwa ni ababyeyi be, ko yavutse ari impumyi?" Yesu arabasubiza ati: "Uyu nta cyaha yakoze cyangwa Amen. ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa. Bugiye kwira, ni igihe umuntu atakibasha gukora. Nkiri mu isi ndi umucyo w'isi." Amaze kuvuga atyo, acira amacandwe hasi, ayatobesha akondo, akamusiga ku maso, aramubwira ati: "Genda wiyuhagire mu kidendezi cy'i Silowamu." Hasobanurwa ngo yaratumwe. Yaratumwe. Nuko aragenda, ariyuhagira, agaruka Amen. ahumutse. Abaturanyi be n'abamubonaga kera ahora asabiriza barabazanya bati: "Uyu si we wicaraga asabiriza?" Bamwe bati: "Si we." Abandi bati: "Si we, icyakora asa nawe." Nawe Amen. arabasubiza ati: "Ni njye." Imana ibahe umugisha. Reka Amen. turekere aho. Karibu rero. Amen. Uyu ni umuntu Bibiliya ivuze wavutse ari impumyi, ngo igihe kimwe ari mu nzira agenda, ntabwo Bibiliya ivuze niba bari bamurandase cyangwa niba yarigenzaga kwa kundi bagendana agakoni, akubitana na Yesu ngo bahure. Habaho ikintu gikomeye. Abigishwa ngo bamubonye baratangara, kubera ko uyu muntu ahantu hajya amaso ubundi bavuga ko nta hari hariho, nta hari hahari, ntaho yagiraga. Batangazwa n'ibyo, bibatera kubaza Yesu. Baramwegera baramubaza bati: "Mwigisha, turifuza kukubaza kandi nawe utubwire. Ese mu by'ukuri uyu muntu ufite iki kibazo, ko yavutse ari impumyi, ni icyaha yakoze cyangwa ni ababyeyi be? Ibi bibazo byamubayeho niwe wabyizaniye? Ese cyaba ari igihano cyatumye amera uku nguku? Impamvu ni iyihe?" Bakenera kumenya, bakenera gusobanukirwa. Bibiliya iravuga ngo Yesu arabahindukirira, arabareba, arabaganirira, cyangwa se arababwira ngo ari uyu, ari n'ababyeyi be, nta cyaha bakoze, ahubwo ibi bintu byabaye kwari ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Haleluya! Abigishwa ba Yesu Haleluya. baramwegera, baramubaza ngo: "Dukeneye gusobanukirwa, tubwire." Kandi koko abantu niko bameze. Iyo uri mu gihe cy'ibibazo, abantu bose, abo mwabanye, abo mwasenganye, abo mwaririmbanye, abo wahanuriye, abo wabwirije, abo wabatije, abo wahaye igaburo, bakwigiraho uburimiro. Ni uko abantu bameze. Niba bikubaho, niba biri kukubaho, nshuti yanjye, reka ngo ukomeze nkubwire ngo ihangane, komera, bizashira. Haleluya! Amen. Komera, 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 bizarangira, bizashira. Baramubwira ngo: "Tubwire, dukeneye kumenya." Hari n'abajya gusenga, hari abantu bajya gusenga bakavuga ngo: "Reka tujye kubaza. Ese kubera iki?" Reka aba ari njye wivuga. "Kubera iki Pasita Saviye byagenze uku nk'uku?" Hari abandi bazi guca imanza, bati: "Uriya mugabo, uriya mugore, twari twarabivuze ko urugo atazarushobora, twari twarabivuze ko Imana izamwanika, twari twarabivuze ko izamukoza isoni, twari twararega." Bakazana amayerekwa. Niko abantu bari, niko abantu bameze, niko abantu bateye. Ngo begera Yesu, bumva bakeneye kumenya. Ariko reka mbabwire, inshuti yanjye, menya ibyawe. Ese wowe kuca imanza, wowe uri umukristo? Se wowe urakijijwe? Yobu yigeze abwira inshuti ze, arababwira ngo: "Ariko mwebwe, yemwe bacamanza, yemwe muvuga ko Imana igiye guhana abantu kubera ibyaha, yemwe muvuga ko abantu impamvu urugo rwamunaniye, impamvu atabyaye, yagiye yarakuyemo inda, ururarwa n'ibindi mujya muvuga, ese reka mbabaze, wowe Imana ikugenzuye byakubera byiza?" Murakoze, reka dukomeze. Wowe Imana ikugenzuye, ikagushyira ku munzani, byakubera byiza? Nibyo koko, uyu munsi Imana yafashe abapasiteri, abakozi b'Imana bari ku isahani, barimo baragaburira abantu. Ndavuga babaye iciro ry'imigani. Ariko yemwe, wowe Imana ikugenzuye byakubera byiza? Yesu ngo yitegereze aba bantu, asanga ibyo barimo bavuga ntabwo ari urukundo, ntabwo ari uko bashaka bagiriye uyu muntu imbabazi, ahubwo ni amatiku. Arababwira ngo uyu mubona nta cyaha yakoze, ntabwo ibiri kumubaho ari ibihano, ntabwo ari guca muri izi ntambara kubera ko ari ibihano, ntabwo urugo rurimo ibibazo kubera igihano, ntabwo yabuze urubyaro kubera ari igihano, oya, ntabwo arwaye ko indwara arwaye ntabwo ari igihano. Mwihangane, ngira ngo singire ibikabyo byinshi, ariko mwihangane mwumve ijambo ry'Imana. Ntabwo ari igihano, ahubwo ibyabaye, ibiri kukubaho, ibyo uri kunyuramo. Reka mbabwire, hari igihe Imana idutereka ahantu kugira ngo tubere abandi isomo, tubere abandi abantu batwigireho. Ugasanga umuntu yarwaye uburwayi bwo mu mutwe, ni umusazi, mu muhanda yambaye ubusa. Imana ntabwo imwanga, ahubwo ni mwarimu, ni mwarimu wawe. Kubera iki ngewe ntasaze? Wakagombye kujya wibaza ngo kubera iki atari nge byabayeho? Ese yaba ari nge byabayeho, abantu bari kwifata gute? Byari kugenda bite? Arababwira ngo uriya nta cyaha yakoze, n'ababyeyi be nta cyaha bakoze, ahubwo ibintu byabaye, ibyo ari kunyuramo, ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Mu yandi magambo, reka nkomeze abantu bari guca mu bigeragezo, mbabwira ngo ntimugire ubwoba, muri igishoro cy'Imana, kandi ntabwo Imana yagutakaza, ntabwo byakunda. Izakurindira muri izo ntambara, izakurindira muri ibyo bibazo, izakurindira muri ayo magorwa, izakurindira muri ayo makuba, izakurindira muri ibyo urimo unyuramo, kugeza igihe izagutabarira. Kandi umugambi wayo ni uwo kugutabara, ni uwo kukunezeza, ni uwo guhindura amateka yawe. Nyuma y'urwo rugamba uri kunyuramo, nyuma y'izi ntambara ziri mu rugo rwawe, nyuma y'aya makuba ari iwawe, nyuma y'ubu bushomeri, nyuma y'ibi bigeragezo uri kunyuramo, reka nkubwire, abantu bazaza bakubaze ngo byagenze biti, habaye iki ko tumwibuka? Ngo Yesu arababwira ngo nkiri mu isi nkwiriye gukora umurimo w'uwantumye. Umva ahantu nashakaga cyane, ngo acira amacandwe hasi. Yesu ajya akora uko ashaka. Hari uwo yabwiye, ni Barutoromayo, yaramubwiye ngo kwizera kwe kuragukijije, ariko undi atoba kondo. Nimunyumve mbabwire, ntabwo inzira yo gutabarwa kwawe ariyo yasaviye. Kandi reka nguhumurize, nta muntu uzatwara umugisha wawe ntawuhari, nta muntu uzatwara umugisha wawe ntawuhari. Ahangaha nicaye hari abantu Imana yateguye ko turi buhure, kandi bari buze gufashwa uko byamera kose, inzira yose byaza gucamo. Uw'Imana yateguye ko ari bukire kuri iri jambo, tugihuza amaso arakira, akinyumva arakira, akizera arakira, tukibonana. Niba Imana yateguye ko imuha akazi biciye muri iri jambo, arakakira. Ngo atoba kondo akamusiga ku maso, aramubwira ngo genda ujye i Serowamu wiyuhagire. Iyo igihe cy'Imana cyageze, inshuti zanjye, ntabwo ugomba umuntu ukurandata, igitangaza kiraturika. Reka mbabaze, muze kutwandikira muri commentaire mutubwire, ninde muntu warandase uyu muntu ko yagiye yari impumyi? Ninde muntu wamurandase ko Bibiliya itamuvuga, ko Bibiliya ivuga ko yagiye kuri Serowamu? Ninde muntu wamujyanye? Yahabwiwe n'iki? Tuzi umutima, wihagarika umutima, wivuga ngo biracitse. Igihe cy'Imana nikigera uzajya mu kazi bazaguhamagara. Igihe cy'Imana nikigera. Uyu musore azagushaka igihe cy'Imana nikigera. Uyu mukobwa wanze kukwemera azakwemera igihe cy'Imana nikigera. Inzu uzayubaka, uri mu bukode nibyo, ariko igihe cy'Imana nebonema nikigera hari ibintu bizahinduka, umenye ngo igihe cyageze. Ninde wamujyanye Serowamu? Kubera ko igihe cyari cyageze, kubera ko nyir'igitangaza bari bahuye, kubera ko nyir'imirimo bari bahuye, ngo arijyana ajya Serowamu. Ngo agezeyo arakaraba. Ntabwo Bibiliya ivuga inshuro yakarabye, akora mu mazi. Asobanura iki? Amaraso ya Yesu. Asobanura iki? Amaraso ya Yesu. Ubuhumyi burashira, ubusinzi burashira. Iyo umuntu yakarabye amaraso ya Yesu, ubusambanyi bukurwaho, ubujura bukurwaho, ibyaha bikurwaho, akaba muzima, indwara zirakira. Amaraso ya Yesu akuraho ibyaha, akuraho indwara, abohora umuntu, akuraho inzingo. Abari barazinzwe barazingurwa. Haleluya! Amaraso ya Yesu ngo ajya mu kidendezi cyitwa Serowamu. Ikidendezi ni amaraso ya Yesu. Ayo maraso ngo arakaraba, ayashyire mu maso, ubuhumyi burarangira, ibyo atabona agatangira kubibona, abo atarazi atangira kubabona, kubamenya, abo batahuraga batangira guhura nabo. Ngo aragaruka, tugiye gusenga, ngo agaruke hari abantu bari bamuzi, bari basanzwe bamuzi mu bibazo, bari basanzwe bamuzi mu ntambara, bari basanzwe bamuzi ari umusinzi, bari basanzwe bamuzi arara ku muhanda ateze, bari basanzwe bamuzi yarabyariye iwabo, bari basanzwe bamuzi atarakaraba, atari yahura na Yesu. Ngo bamubonye yagiye gusenga, yakijijwe, batangira kubaza ngo: "Uyu si we wari impumyi? Uyu si we wari indaya? Uyu si we wamenaga amazu y'abandi? Uyu si we wari umujura? Uyu si we wari warazengereje abantu? Uyu si we wasikuzaga abantu amashakoshi? Uyu si we watoboraga amazu? Uyu si we wari watemaga abantu? Uyu si we wari warafunzwe kubera kwica? Uyu si we wafunzwe azira gukuramo inda? None se byagenze bite ko tubona yahindutse, ko atakigenda yinyaraho mu muhanda, ko atakigenda agwagwana, ko atakirara ku muhanda ateze abagabo? Byagenze bite?" Bamwe bati: "Mwibeshye, si we." Abandi bati: "Ni we." Bamwe bati: "Si we, icyakora asa nawe." Baramwegera, baramubaza ngo: "Byagenze bite?" Reka nkubwire, Imana igiye gukora ibitangaza kuri wowe, abantu babaze ngo: "Byagenze bite?" De lashedo benefore gayi, ndafashijwe. Imana igiye gukora ibitangaza, Imana igiye kubahora ubuzima bwawe, Imana igiye kugukura aho bakuzirikiye, Imana igiye kugukura mu ntambara umazemo imyaka, Imana igiye gusobanura ibyawe bidasobanutse, Imana igiye kuguterura muri ubwo buzima. Matisi yawe igiye kuba nzima, ugiye gutwita, bazabaza ngo: "Byagenze bite?" Ugiye kubyara, babaze ngo: "Byagenze bite?" N'abakuzinze ubwabo bazabaza ngo: "Ko yazanye umwana, habaye iki?" Kubera iki? Yakarabye amaraso ya Yesu Kirisito. Haleluya, haleluya, haleluya! Barabaza ngo: "Byagenze bite?" Umva, rindira gato, bagiye kubaza ngo: "Byagenze bite? Yabonye ibyangombwa ryari? Yakijijwe ryari? Yihannye ryari? Habaye iki ko tumuzi ari umusinzi? Habaye iki?" Yatobye akondo akansiga ku maso, ndahumuka. Ndatangaza ko igihe cyawe kigeze, ugiye kuva mu rwihisho, ugiye kuva mu bwihisho, ugiye kuva mu buhungiro, ugiye kuva aho wari uri, ugiye kuva mu byo wari urimo, ugiye kuva ahantu abantu bari baragutaye, ugiye kugaragara. Abatakuvugishaga bagiye kukuvugisha. Uyu muntu akiri impumyi ntawamuvugishaga, niyo yasabaga umuntu, bamwe bamuhaga ibiceri bikora n'ibidakora, bamuhaga ibibara n'ibitabara, ntawamwegeraga. Bari bamuzi ko ari umunyabibazo, bari bamuzi ko nta kindi yabamarira uretse gusaba. Ariko abantu bagiye kukubonamo umumaro, bagiye kukubonamo uw'agaciro. Wahuye na Yesu, ucyumvira ijambo, bagiye kukubonamo uw'agaciro. Hey! Babaze ngo byagenze bite, habaye iki, yakize ryari, yabonye akazi ryari, yabonye urugo ryari, yakijijwe ryari, yaretse uburaya ryari, yaretse ubusinzi ryari, yaretse kujya mu bapfumu ryari, yaretse kuraguza ryari. Uzababwire ngo nahuye na Yesu, atoba kondo, atoba ubuzima, ansiga ku maso. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ndagira ngo dusenge. Ndashaka kugusengera. Ntabwo nzi ahantu umaze igihe, ntabwo nzi ibyo umaze iminsi, ntabwo nzi ubuhumyi wahuye nabwo, ntabwo nzi ibibazo wahuye nabyo, ntabwo nzi intambara uri, ntabwo nzi ahantu uhagaze uyu munsi, ariko ndagira ngo ukomere. Dusenga n'Imana. Mana, mu izina rya Yesu, lebose contre de vayi, senge aba bantu banteze amatwi, iri jambo niribabohore, abantu batangire babaze ngo byagenze biti. Uhereye uyu mwanya, iri jambo ryinjira mu nda z'aba bamama, abatabyaraga babyare, abari bafitemo uburwayi bukire, abantu babazanye ngo byagenze biti. Iri jambo ryinjira mu biganza by'abantu bakoraga ntibagire ikintu bakira, abantu batangire babazanye ngo byagenze bite. Iri jambo ryinjira mu mitima y'aba bantu bari baraboshywe n'ibyaha bakizwe, abari babazi babaze ngo byagenze bite. Uhindura amateka ku bantu bawe. Turagushimiye ko ubyumvise, tugushimiye ko ubikoze, tugushimiye ko ugiye gukora ibidasanzwe, mu izina rya Yesu Kirisito wa Nazareti, amen. Amen. Murakoze cyane rero, umukozi w'Imana. Amen. Imana iguhe umugisha, kandi Imana ibarinde, ibongere imbaraga, amavuta. Kandi n'abadukurikiye turabashimira, mukore comment ku biganiro byacu rwose, mujye mwumva ibiganiro, kugira ngo Imana nayo ikeneye kugira ngo namwe muhindukire muyikorere, kuko ijambo ry'Imana ni ryiza kuri twebwe, ku bana b'abantu, kuko kuba tukiriho ni Imana itubeshejeho. Reka turye ku biryo by'Imana yatugeneye muri uyu mwanya. Murakoze cyane, kandi namwe ibarinde, ibakomeze. Imana ibahe umugisha. Yego.